Alo, alo, alo! Abarusizi, namanya Masheke, muraho! Banyigishije kuvuga ngo mwazukire! Enyanya, enyanya! Muraho cyane. Mumeze neza. Ndabona ariko musa. Nishimye cyane rero kuza hano uyu munsi kuba ndi kumwe namwe ngo tuganire ngo twibukiranye ndetse twari dukumburanye. Abinyuma, abinyuma, aho muraho, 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 nabumvise. Ndashimira rero mwese mwaje hano uko mungana, ndashimira abayobozi bari hano, ari ndetse n'abayobozi b'imitwe ya politiki yindi ifatanije na FPR Inkotanyi. Ndabashimira cyane igikorwa cyatuzanye uyu munsi, sibwo bwa mbere ariko uko imyaka ihita icyo gikorwa kigenda gitanga impamvu twakwishimira aho tugeze, kwibuka n'aho tuvuye nk'uko byari bimaze kuvugwa mu kanya. Ndabashimira cyane kubera ko uwo mutekano muwugiramo uruhare runini, uri mu maboko yanyu, uri mu maboko yacu twese dufatanije. Nibyo, nibyo rwose. Ku by'umutekano wacu ntawe ufite aho yamenera rwose. Abyifuza guhungabanya umutekano nabo barabizi ko ntaho bamenera. Niyo mpamvu icyo basigarana ni uko twifurize nabi gusa. Aha. Muzabarokore, muzabatize, bajye mu nzira bakwiye kuba bajyamo. Ariko rero ibyavuzwe turabyishimira kandi mwese mwabigizemo uruhare. FPR ibyo yakoranye namwe muri Inkotanyi koko.
Enyanya, enyanya. Murakoze cyane. Ndaza kwigurwa ururimi mu minsi mike. Aho tuvuye rero amateka yacu yavuzwe atarabaye meza ariko noneho FPR ikazana n'ubufatanye n'abandi abanyarwanda bose imitwe ya politike yose tugashyira hamwe uburyo twashyize hamwe byagaragazaga ko nta cyatunanira nibyo rwose aho tuvuye rero ni kure hari byinshi bimaze kugerwaho ariko aho tujya naho ni kure hari byinshi birenze twifuza kugeraho tuzabigeraho rwose nta gushidikanya mwebwe rubyiruko rero ari mwe mpereyeho ubwo ntabwo nakwibagirwa n'abo mukomokaho mwebwe rubyiruko rero bana bacu mujye musubiza amaso inyuma gato mumenye ngo aho u Rwanda ruvuye n'aho rugeze ubu mwebwe mufite inshingano ikuba kabiri yo kugira ngo mukomeze mwubakire aho kubimaze kugerwaho mwihute ariko noneho munabirinde icyabisenya iyo niyo inshingano mwebwe abatoya abasore n'inkumi mufite iyo nshingano ntabwo abantu namwe ubwanyu usibye abandi batubayemo bakoraga batyo ariko mwebwe mugomba kubihindura ntabwo wakubaka inyubako nziza ngo nurangiza wemere ko isenyuka cyangwa se isenywe n'undi muntu uwo ari we wese sibyo twe twubake ibyiza rero gusa twubake ubumwe twubake amajyambere ndetse twubake demokarasi ituma dushobora guhura nk'uku tukihitiramo
uwo dushaka ibyo dushaka ibyo ari byose ibi rero ni FPR n'umuyobozi wayo ni mwebwe n'abandi tugomba gufatanya tukabyubaka nibyo impamvu mfite icyizere ni ukureba aho tuvuye n'aho tugeze nkabareba nka banzi ibyo tumaze kunyuramo biba bitoroshye n'imbere wenda tuzasangayo ibitoroshye ariko ibyo twanyuzemo byari bigoye kurusha ibyo twasanga imbere ubwo rero sinibwira ko muri twe muri mwe hari ufite ubwoba bwo guhangana n'ibibazo nk'ibyo inkotanyi hanyuma rero muri uko guhitamo reka nkoresha urugero rumwe uwaguhaye inka n'uyigusezeranya wakwirahira nde nta wirahira wamusezerana inka uwagusezeranya inka ntabwo mwirahira wirahira uwayiguhaye uwakugabiye niwe wirahira ubwo rero FPR yagabiye abanyarwanda n'abanyarwanda bazayitura sibyo hakiyamungu turi kumwe nubwo muri hirya gato ariko turi kumwe turabumva mwakoze cyane itariki 15 z'ukwezi kuza ntabwo ari kera n'ejo bundi ubwo rero icyo gikorwa tuzacyuze neza hanyuma twe ari aba Rusizi ari abanyamasheke ari u Rwanda rwose twikomereza amajyambere twikomereza ubumwe dukomeze umutekano hanyuma abanzi baganye ndabashimiye rero cyane ntitwaherukanaga ndetse ndabasezeranya ko ibyari bitarakorwa twari dufite mu bitekerezo gukora tuzabikora
hanyuma nzagaruka hano twishime dukomeze twubakira aho ngaho. Murakoze cyane, muhorane imigisha y'Imana.